muri Kristo yambereye inkingi nishingikiriza wa manywa n'ijoro yakomeje imigomero inzuzi z'umunezero wanjye nyenayisemo kwibera hari amagambo ankomeza nzafata ibirimo ngishimana bigira impamvu yo kuyegera zaririmbe zo kunesha ngeze ku musozo w'urugendo ntabwo nzicuza kugukurikira mfite impamvu zibifatika ntabwo nzicuza kugukurikira mfite impamvu zibifatika Gakiza kawe Yesu kaminduri uzima wangize ikitegerezo cyuhiriwe hagati y'imiga bamwe barunamye baragwa Thank you.
amasoko y'umuri wowe nakama ushimangire ushimisozi imbaraga zawe unyagurira ubwenge unyuzuza imbaraga z'umutima umunsi wawe uzansange
como si un bávaro na makuba naraguta chinda kuona manawe nabyirutse nsanga bakuvuga kuri mani vera hose cyarimwe manawe narakubonye ku manywa na nijoro narakubonye manawe ubw'igicuku cyari kinishye naraguhamagaye uranyumva manawe sinza kuva namba gitari cyanjye narakwiboneye nawe kuvuga nabi kandi mpari narakwiboneye sinza kuva namba gitari cyanjye narakwiboneye nawe kuvuga nabi kandi mpari narakwiboneye zakuririmbira zaburi n'ibihimbano by'umwuka mana we nkoresha inanga na nebero muvuga ukuri mu nganzo mana we ntiwarambirwa kugira neza oya ahubwo ni kamere yawe mana we izizari ndaziburuye inzi ukiduhetse n'ukuri ibyo ni mpamo sinza kuva namba gitari cyanjye narakwiboneye kuvuga nabi kandi mpari narakwiboneye sinza kuva namba gitari cyanjye narakwiboneye kuvuga nabi kandi mpari narakwiboneye
Mutima wanjye
Zatu
ukabambutsa yanyaje tukura ubamazi yo kunywa avuye mu rutare ubatungira mu butayu atabi byo kurya Ko wagendanye n'Abisirayeli ukabambutsa yanyaje itukura ubamazi yo kunywa avuye mu rutare ubatungira mu butayu atabi byo Turasaba ngo natutwumvire urebure imitima yacu Sukabaga boya,
nasanze bishwe muri Kristo yambere inyigi nishingikiriza wa manywa nijoro yakomeje imigomero inzuzi z'umunezero wanjye ye nahisemo kwibera hari amagambo ankomeza zafatiwe mu gishimana bigira impamvu yo kuyegera zaririmbi zo kunesha geze ku musozo w'urugendo ntabwo nzicuza kugukurikira mfite impamvu zibifatika ntabwo nzicuza kugukurikira mfite impamvu zibifatika erega agakiza kawe Yesu kampinduri ubuzima wangize icyitegererezo cyuhiriwe hagati y'ibimiga bamwe barunamye baragwa ariko twebweho turembye ibihe bizasimburana bizasanga nkomeye ugusigira inkuru y'ishimwe nakuye amaso ku by'isi nayerekeje ku iri hejuru ntabwo nzicuza kugukurikira mfite impamvu zibifatika oya ntabwo nzicuza ntabwo nzicuza mfite impamvu zibifatika njye mfite impamvu mfite impamvu mfite impamvu zifatika burya hari impamvu hari impamvu hari impamvu zifatika yewe hari impamvu hari impamvu hari impamvu zifatika mfite impamvu mfite impamvu nakuzicuza mfite impamvu zifatika mfite impamvu mfite impamvu impamvu zibifatika Nawavuga oya,
nasezeranije hano umwana w'umungu kandari ngumba nabyurabikora wavuze ko Dawidi azaba umwami ari umushumba ibyurabikora wasezeranije hano umwana w'umungu kandari ngumba nabyurabikora nide wahindura imigambi yawe mana nide wavuguruza icyo wavuze uvuze Zamuriwe igorogota
chanya chaji sambo baba mbamwe na chochivo nagachiza Haleluya nituzarimbuka Yesu yarabiranyije Twaronkiye ubuzima buzima Haleluya nituzarimbuka Yesu yarabiranyije Muri we niho twaronkiye ubuzima buzima Namba, inde wa indura,
ibyo urabikora wasezeranije hana umwana w'umungu kandi ari ngumba nabyo urabikora wavuze ko Dawidi azabunami ari umushumba ibyo urabikora wasezeranije hana umwana w'umungu kandi ari ngumba nabyo urabikora Shimo mishiwe, it is
zashira ibyo nzara ganwa na bera ushikanirishimbara gazibitagaragara ngwirize gukomera ku ntego yagakiza ngo bitume nagura n'ibyishimo byishiwe bitazashira ibyo nzara ganwa na bera Oya, nawavuga ego.
vuga oya, uvuze oya. Nawa vuga ego. Wavuze ko Dawi azaba umwami ari umushumba. Ibyo urabikora wasezeranije Hana umwana w'umuhungu kandi ari ingumba. Nabyo urabikora wavuze ko Dawidi hazaba umwami ari umushumba. Ibyo urabikora wasezeranije Hana umwana w'umuhungu kandi ari ingumba. Nabyo urabikora ninde wahindura imigambi yawe.